aha turi ku nyanja y'i Galilaya aho Yesu yagendagenda ku mazi Petero akamusangayo hanyuma Yesu akamubwira ngwino Petero Petero amaze kuza atangira kureba imiraba atangira kureba ibibazo hanyuma atangira kumva ndagusengera mu izina rya Yesu Kristo utareba ibibazo mu buzima bwawe amaso yawe yahange Yesu Kristo Satani cyakora abashaka yuko tureba mu bibazo byacu gusa amaso tukayavana kuri Yesu igihe cyose uzaba uri mu bibazo urabe Yesu igihe cyose uzaba uri mu bibazo utekereze Yesu nubwo wagira inzozi mbi ntabwo ugomba gutekereza ku nzozi mbi nubwo wagira ibibazo ntabwo ugomba gutekereza ku bibazo utekereze Yesu utekereze ijambo ry'Imana utekereze inzira neza utekereze imbaraga za Yesu Kristo ubwo buryo bwiza nuko ibibazo bitatumira ukiyaga ntabwo kizakumira inyanja ntizakumira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo uzahura n'imirabo uzahura n'ibibazo mu buzima twese tugomba guhura nabyo ariko iyo tureba Yesu uhabwa imbaraga mu izina rya Yesu Kristo uhabwa imbaraga na Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo uhabwa imbaraga na Yesu Kristo mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo twizeye amen.